Ndori. Ni byiza. Ese ko ndi kubona sinzi ukuntu umeze? Gute se? Aho ndashima ntuza. Si ubu ngubu? Ubwo se ni neza, ntabwo uzi icyo nashatse kuvuga. Ntacyumvise ariko. Mbese ubu ngubu nawe ngubu utekereza icyo umuntu yibwira? Igiki? Yewe mayo we. Nawe ngubu igitekerezo. Ko ndi kuribwa? Uri kuribwa se nibyo? Banza wishime. Ingamba uretse Oya, reka nishimye. Turagushimira, turagushimira. Ako warwaye? Njyewe? Ewe. None se mwambwiye ngo nze mumbwire. None ndatashye. None se Ibyo ibyacu? uri kurya Eh? ni ibiryo. Mama wawe aragukubita? No ko kureba maze nkumva. Ubaye iki? Mm? Ese uri kubona nta isoni? Ubugoryi bw'ubugoryi aho ngaho. None se ubwo rero mumbwire iwanyu mwatetse iki? Mu rugo? Mbese ibyo Hano ngibyo se nibyo. twaje mu biryo? Gukora icyakuzanye ubundi witahe. Ni igiki? Kandi mwebwe mwampamagaye se ndabizi. Mwese ubwo urakiyobewe? Ntacyo nzi. Mwambwira Ese kuri uba utekereza? Sinigeze numva mwambwira kuri telefone ngo murabifuza kuza kwanza ngo mukandeba se. Oya. Mm. Ako nyine nawe umuntu aba anagukumbuye, nta n'ibyo uba ubona. Kunkumbura se? Ewe, mwansanze mu rugo. Mu rugo? Hano wa mukecuru si ubwo Uriya tumusanze? mukecuru yatumena amaguru. Nabonye atoroshye. Izi mana akabamena mugataha mana we. Ibyatsi Ese byakugorewe. ibyatsi? Ibyatsi bari iby'inka, ntabwo bari iby'abantu. Mbese ko niko n'ufite isoni wabaye? Oya, rega nawe uri kunshyiraho akaguru nkumva. Mbese kakuvuga. Abantu b'abagabo bagira isoni, hmm? Njye ntabwo ndi umugabo, ndi umwana. Umwana ufite urutwe rungana gutyo baba. Umwana se ameze ubwanwa bawe. Nuko nyine nagiye ngira isayoti byinshi by'amakomanyare byose narabiye, ariko buriya wacu, ariko ntabwo twazaganira ejo. Oya. Oya, natwe dushaka gutaha, banza ugire nyine ukuntu. Ukuntu kwa kundi ariko tuzasubira kwiga kuwa mbere. Mbese ibyo Kwiga na se hano uyoboye icyakuzanye? Waje kwiga, waje, Mumbwire. Se Mumbwire. nta n'ikintu waba utekereza wowe? Turuwa iduze. Kandi nukomeza kwigira nabi umuntu aragucapa. Oya se kandi none se ngo ubwo ngubwo ngo Ha mwanditse nkajya kunyaraho gatoya. Wowe kanyari icowe wakicaye neza. Ariko nawe rero uretse mubwire kuraho ako kaguru. Oya, kihorera. Ariko se akaguru kagutwaye iki ubundi, hmm? Ayowe ayowe, Bikira Mariya Nyagasani, mama. Nyoko yaragowe. Mama wese arabibona. Ibi bintu se, ewe, ibi byatsi se si biri kundeba se byazabivuga? Ibyatsi ntabwo bivuga. Byakuvugaho. Uzagireka kwigira umwana nawe. Ubwo rero ubwo se mwambonye se ngareka nahe? Se ninde wakubwiye ko yagushakiraga kukubona? Ese mwanshakiraga iki n'imvura iraguye maze ikirere cyahindutse? Imvura si imvura, yihorera. Reka tuzabonane ejo. Imvura ni byo Murabeho. byiza. Hmm? Imvura ni byo byiza. Ngaho da, none ubwo gusa ubwo sinataha. Utaha ujya he? Twese ntabwo turataha. Mama ari kumpamagara. Nyoko se mubwiye ko uhuze, mubwiye kuri biza, ahubwo wimwitaba. Ngaho ari kunyegera cyane, ari kunyegera nkumva bushagarira buraje. Ubushagara se bumeze gute? Ubushagarira? Ibisororo biri kwisorora. Ibisororo? Ni gute mu mubiri wawe haba hahindutse irimbi se kandi? Ewe, ngareka nahe. Utahe? Mm. Akora. Utaha ejo. Ubundi kankubaza, uruzuye? Ndacagase. Ewe. Babivuze ukuri ngo wuzuye wameneka. Uko Si ubizi se? uragacagaze. Ubwo naho kuwa mbere. Kuwa mbere? Hano se urahawe? Kuse wowe. Ewe ayiwe mayiwe mayiwe ayiwe, nshaka kuri toilette we. Oya oya, buretse. Araje araje. Oya. Uri kunkoraho gakaza. Oya oya, wiyihoreye. Uzi ko ni N'udutoki twiza. Ewe data we. Ariko nawe narisiramuje, uzi ko muri Nose ndo. Urudodo ruraturitse we. Ewe we. Ayiwe, agomba ko reka mbabwire, mureke nawe tuzabonane ejo. Oya oya oya, byihorere. Ayiwe mama, ayiwe Bikira Mariya Nyagasani, padiri we. Iba wihanganye, iba wihanganye. None se hano hantu nta n'abantu bari kuhaca yemwe? Oya, wihoreye abo bantu, abantu nta nubwo ari beza buriya. Hmm? Abantu. Ngamureke nitahe. Banza udukemurire ibyo dushaka, ubundi tukureke witahe. Ushaka iki? Akabombo. Reka mbahe akabombo. Ego. Ese ubu nkuyemo amafaranga ufite ahubwo se nk'iki? Ko tukurusha amafaranga. Ngamba kabisa. Basi tuguha amafaranga. Akabiswi. Akabiswi. Banza se nyakuremo. Cyangwa uhera akabiswi. Akira wenda Reba akabiswi. data we, barambwiye ngo kurya iby'abakobwa bitera ububwa wapi. Akira ndakongeraho na senkani. Senkani se? Nakinaga. Rero ngiye kunyara ndaje. Oyo. Kunyara? Ariko wumva ko tutari abantu, natwe dushaka kunyara sha, iba wicaye. Buretse nigira inyuma. Oya. Igihe Oya. Nicare hano. Hari kumara y'iki hariya hari hari ibyatsi byinshi. n'ibikoko. Babonye icyo nshaka mwana. Atashe. Sha abakobwa b'iyi minsi sha ntabibura pe. Njyewe Wowe nyine. Ntabwo ndi imbwa ahubwo ndi ubu. Sima ni ubu. Mwese utandukanye n'ibyo. Makanyaga. Komera cyane. Na mitsi ararenze uvugisha abakobwa babiri se. Oya. None Ni sawa. aha ngaha ko MTN ikorana na Rubyimura. Ni ukwishyikiriye. Byaba byiza byo bose bajyanye. Wajya ngira ngo ndi nkawe wowe sinzi iyo miti waha. Oya. Ariko ubwo se Se nanjye ntabwo kanjogoremo arabyemera. Njye twarashwanye wandi wundi ejo twari turi kumwe. Yego, wabajyanye bose ko barabyemera. Ushaka Yewe. Ariko mana yanjye haciye nk'urundi se. Nyisi ihurize se. None se uyu mwana Ubu ngubu ntabwo urafureka. Oya, nushake n'uyu nguyu umujyane. Iryo karamwa. Aha. Reka nijyanire uyu. Ubwo urarebye usanga aha nta kibazo, icyo cyari kiri no kunzengereza. Aya kanijyanira. Yego sha. Musigare mukora. Wagarutse niwe ukamujyana. Oya, uzabaze. Aka kana ni kazima. Kapfuye none. Tudakurikiye mugenzi wawe. Jyana. Oya. Mama ari no kumpamagara ubyumve ngo neza neza ubu nshaka gutaha. Oya mwihorere uzamwitabe. None se ubwo tubigenjeje ute? Nakora ibyo urakora uhita wigendera. Ndakora ibiki? Ntabyuzi. Akora rero ibiki? Ntabyuzi. Ariko buriya reka nkubwire, buriya nanjye nanabikora nda si ukubikora se. Dore nagukozeho. Ntabwo ari. Ni ibihe? Ntabyuzi. Shaka ngo mbikore. Buriya twanabikora. Buriya nuko ari uriya wa mbere waneraga ibintu by'ibisoni n'ibiki n'ibiki. Twanabikora pe. Yewe, uri kunkoraho ariko buriya uri kumfatanya n'imbeho ukankoraho nkumva ndakonje umubiri wose. Ewe, ngakoraho gakeya uri gushima wagira ngo ni ikimasa neza neza uri gushima cyica nacyo kikagera kigatuza. Ariko nawe ko kureba ni no kumva nta na kimwe. Ariko buriya reka reka tugire twanagira ngo pe ahubwo turagirira hehe? Aha hano ni habi da. Oya. Wagiye harakunda gusanga hari ibyo tukagira. Ariko rero umukobwa ara ariko se buriya twabiretse tukazabigira ejo. Ubu ushaka ko tubigira uyu munsi neza neza washanyaraje. Ariko nawe urasanyaraza neza neza ubu nizere ko na nyababyeyi yashyushye. Ndahira. Ariko nawe igenda nugera mu rugo ufate ijagi wuzuzamo amazi y'imvura uranywa birashira. Oya. Wabishatse twarinze. Ariko mama yarambujije. Ese n'ibikara bwarabimenya. Ngaho ryama. Ryama. Ryama tugire. Katinda mwana. Wajyane tukagira ryama hano. Wajyama gutya. Uri kuryama igiyo ngiyo se mu muhanda. Neza neza urakamanitse. Manura n'umutwe. Ariko nawe ubu njyehora ngagira pfuka mu maso utandeba, pfukamo ingofero ntabwo ariko ndeba, ntabwo ariko ngiye kubikora kanguremo ipantaro gaswere.